tubahaye ikaze ku ishuri TV isoko y'ubumenyi bugezweho. Ni ya channel duhuriraho kugira ngo dusangire ubumenyi ko isi igeze muri rusange bw'ubumenyi ku ikoranabuhanga, ubumenyi ku buzima busanzwe ndetse n'ubumenyi muri siyanse. Tubahaye ikaze rero, twizera ko mumeze neza nkuko tubibifuriza amanywa na nijoro. Murambe, mugire ubuzima bwiza. Uyu munsi rero nkuko mwagiye mubidusaba muti biragorana kubona aho message zagarutse, ndavuga message za WhatsApp. Igihe wahinduye WhatsApp muri telefone uhita ubura message wagiye wandikirana n'abantu, kandi ari ibintu by'ingenzi. Ndagira ngo ufate telefone ufungure WhatsApp yawe, ubundi tugendane intambwe ku yindi, step by step, nkwere ku buryo ugarura message zawe wagiye wandikirana n'abantu. Mu by'ukuri nibyo, hari igihe bakwiba telefone bikaba ngombwa ko ugura indi, hanyuma warangiza gushyiramo WhatsApp ugasanga ubuze message zose wagiye wandikirana n'abantu. Kandi mu by'ukuri harimo document, harimo amafoto, harimo ibintu by'ingenzi mu by'ukuri ukeneye kongera kugira ngo bigaruke, byamara kugaruka nyine ukabikoresha. Tuvuge hari nk'igihe uba warandikiranye n'umuntu akaba yaraguhaye nka borudero ya banki n'urugero, icyo gihe akayigusaba kugira ngo bigaragare ko yakwishyuye cyangwa wishyuye, ugasanga urayibuze. Hari igihe umuntu aba yarakohereje dokima ubona ko ari iz'ingenzi, haba mu kazi haba n'ahandi, ariko wahindura WhatsApp byose bikabura, ugasa n'aho utangiye gukoresha WhatsApp bundi bushya, ibyo wowe wagiye usevinga kuri WhatsApp ukabibura. Ndagira ngo rero turebere hamwe uburyo ushobora kubika noneho ibyo wandikirana n'umuntu buri kanya bikibika kuri WhatsApp. Niyo wafungura WhatsApp ukongera ukabibona wayifungura ku yindi telefone. Ndagira ngo ujye mu kuboko kw'iburyo kwa WhatsApp yawe, tumaze kuyifungura ubundi ujye ahantu hari utudomo dutatu, hakande umanuke gatoya urebe ahantu handitse setting. Setting ni igenamiterere rya WhatsApp yawe. Ahantu hose muzajya mubona ijambo setting, haba ari kuri computer, haba ari kuri telefone, ujye umenya ko ari igenamiterere ry'icyo kintu. Ndagira ngo rero tumaze kugera muri setting urabibona, dufite ahantu hari account, chat, notification, storage and data, help ndetse n'ibindi. Iyi ngiyi ni kuri WhatsApp Messenger, niyo twafatiyeho urugero, ariko wanakora no ku zindi WhatsApp. Fungura hariya handitse chat, mara kuhafungura turabona handitse theme, wallpaper, tubone enter is sent, tubone media visibility, font size n'ibindi. Aho nshaka ko tujya ni hariya hasi handitse ngo chat backup. Mbere yuko tuhajya nagira ngo usobanure neza ko ahangaha ni uburyo ni management cyangwa se uburyo bwo kubungabunga chats ugirana n'abandi. Ufunguye nk'hariya kuri chat backup bahita urabona nk'hariya hari error cyangwa message iri mu muhondo ikubwira ngo couldn't complete backup, tap to give Facebook, I mean WhatsApp permission to backup to Google Drive. Wango iyi WhatsApp ntabwo aherutse ku backing up. Ubundi iyo tuvuze backup ni nko kugarura cyangwa kubika mu buryo buhoraho message cyangwa n'ibindi bigenda nyine ugenda ukoresha. Ryo umuntu akubwira ngo ese ufite wenda ari nk'igihe tujye tubyumva ngo backup ngo backing up, nuko sometimes ari ubikoresha ashaka kuvuga kugarura ibyahise cyangwa se kubika ibyo afite. Iyo ushaka rero gukora backup to Google Drive, Google Drive ni ububiko bwacu bwo kuri Google. Ku muntu wese ufite email ya Gmail uba ufite Google Drive. Barakubaza ngo ese ushaka ku backing up ryari? Never. Hari abantu benshi bajya bakanda kuri rya never, ubwo biba bivuze ngo nta gihe na kimwe azigera yongera kubona izo message naramuka zitakaje, naramuka yindiye telefone. Only when I tap backup. Ese urashaka igikora backup mu gihe ukanze hari handitse backup? Ese urashaka ibikore daily, monthly, yearly? Ni wowe rero uhitamo, urabona nkarangiye mpisemo daily. Hanyuma nurangiza ucuzinge account yawe. Account uyihitamo bitewe n'ama email asanzwe kuri telefone yawe. Ubwo yari afite ama email menshi, hanyuma ndahitamo email imwe. Kenshi dukoze kuba dufite ama email don't one email, ariko bitewe n'akazi gukora ushobora kuba warashyize email nyinshi kuri telefone kandi birakunda. Noneho barangiza bakubaza ngo eske backup irakorwa bigenze bite? Ukorwe kuri megabyte zawe cyangwa ikorwe ari uko telefone yawe ibaye connected kuri wifi? So all both. Jyewe rero icyo mbona cyiza ni uko wahitamo ko yakora backup haba kuri wifi haba no kuri cellular data bisanzwe. Hanyuma akanyuma karavuga ngo ese we including videos na videos urashaka za zindi abantu bagenda bakoherereza inbox cyangwa nawe ubika
ubikuye kuri WhatsApp cyangwa n'izo baba boherereje mu magurupe, urashaka ko nazo zizajya zigaruka? Hano ntabwo ari byiza. Ntabwo ari byiza ko we includingamo videos, kuko videos zigira capacity. Video imwe ushobora gusanga ufite megabyte cumi na zingahe, ugasanga wenda indi ifite megabyte mirongo ingahe. Ibyo ngibyo rero ni byo biza mu bubiko bwawe muri ya backup, muri ya Google Drive, ugasanga birinjiye. Birayinanije cyangwa se byamara kwinjiramo ugasanga, kuko buriya kuri email tugira gigabyte cumi n'eshanu z'ubuntu. Iyo zirenze rero email ntabwo uba ukibasha kuyikoresha. Ntabwo umuntu aba akibasha kukohereza dokima cyangwa kohereza ibindi bintu, kubera ko icyo gihe capacity iba yuzuye. Icyo ukora, ukora icyo bita upgrading, ukayupgradinga. Numara kuyupgradinga ukishyura. Ntabwo kuyupgradinga ari ubuntu. Buriya n'abantu mukunda kohererezanya email, ukabona umuntu agiye kuri email akoherereje amafoto hafi album yose, ujye umenya ko uri kugabanya capacity ya email yawe. Ejo n'ejo bundi uzasanga ujye ureba hasi kuri email, hasi cyane hari ahantu bakubwira pourcentage ya capacity umaze gukoresha. So ni byiza rero kutohererezanya ibintu bifite imbaraga nyinshi kuri email. Hanyuma rero twakanze hari ahanditse ngo backup, kuko setting cyangwa igenamiterere rya backup twarangije kuryemeza hasi. Twahisemo ko bizajya bikorwa buri munsi kandi bigakorwa kuri konti runaka. Wahisemo account cyangwa email address, hanyuma uhitamo ko bizajya bikorwa kuri, haba igihe ushyizeho megabyte cyangwa se igihe uri connected kuri Wi-Fi. Hanyuma uhitamo ko utazigera ubona videos. Mu by'ukuri sintekereza ko ibyo ukeneye cyane ari videos. Hari ama video uba ubona atari n'ingenzi kandi yakumarira n'umwanya muri Google Drive. Kandi twumvise ko Google Drive ifite ama gigabyte cumi n'eshanu gusa. Mbibutse ko iyi ni Reliable MS Company. Iyi channel yo ni Ishuri TV. Ishuri TV ni channel ya company yitwa Reliable MS Company. Ushobora kuyikurikira kuri Twitter, Facebook ndetse na Instagram. Dutegereze gato turebe uburyo tugiye gukomeza kugira ngo twizere neza ko ibintu byacu bibitse. Iyo birangije kurodinga, bagusaba nyine uburenganzira, hanyuma ugakanda hariya handitse allow, ukabyemerereza, ukemeza ko izi message zawe zizajya zibacking up kuri iriya email wahisemo. Niba wifuza kujya muri group ya WhatsApp kugira ngo ujye wunguka ubumenyi ndetse ugire n'ibyo ubaza, kandi mu by'ukuri ku buntu, kuko nta mafaranga wishyura, kuba uri muri group ya WhatsApp, hanyuma ugahura n'abantu bafite ubumenyi bugiye butandukanye, andikira iriya nimero ubona cyangwa se wandike kuri iriya email. Hanyuma niba ushaka n'amahugurwa ku ikoranabuhanga kuri porogaramu zigiye zitandukanye, zaba iza mudasobwa cyangwa se n'izindi porogaramu zitandukanye, ni byiza ko wapulayinga kohereza application yawe cyangwa kohereza email kuri iriya email address ureba. Benshi mukoresha Twitter, shaka Reliable MS Company Limited kuri Twitter kugira ngo ntucikwe n'amwe mu masomo y'ingenzi kandi afite akamaro. Amasomo agusobanura neza aho isi igeze, agusobanura byinshi ku mikoreshereze y'ikoranabuhanga ndetse n'ubuzima busanzwe. Ye nitwa Theogene, kubaho ni Yesu. Ndi umwe mu bagize iyi kampani ya Reliable MS Company. Ngira ngo nuhitamo zimwe muri porogaramu nka Excel, SPSS, Stata, GIS, MATLAB, R Studio, zose tuzagenda duhura twungurana ubumenyi. Ne gukora subscribe, ukanda like no gusharinga video nk'iyi ngiyi, mu by'ukuri ni umusanzu ukomeye uba utanze, abantu tukaza tugasobanukirwa aho isi igeze, tukungurana ubumenyi. Nibyo isi idukeneyeho, nibyo dukwiye no gufashanya kugira ngo tuzamurane. Ndabashimiye cyane, Imana ibarinde.